Okay, ubu ngiye kukwereka ukuntu wakoresha interineti y'ubuntu. Icyo usabwa ni ugukora sabusikarayibu ubundi ukajya ubona utuntu tw'ubwenge. Iyo rero ni apurikasiyo kubera nta mega mfite urayidawunirodinga kuri Play Store. Iyo rero yitwa StarkVPN. StarkVPN. Ngira ngo urebe ubona neza jya urayidawunirodinga kuri Play Store hanyuma uhite uyijyaho. Uraba witonze gato uyizemo. Urabona ko yajemo. Hanyuma urasuzuma neza uko byanditse n'aho bari kubyandika. Hejuru handitse Out Server, hasi Customer Setting. Ngira ngo urabibona neza. Aho ugomba gushyiramo Customer Setting. Hanyuma uhita ukora aho hari utudomo dutatu ngira ngo urahabona neza. Uhita ukora Customer Setting. Hanyuma urahita ugera ahantu hameze gutya. Utu tubiri tubanza uratureka ka n'aka. Ubu urahita ukora kuri aka ko hirya. Noneho urasuzuma neza niba byanditse uko byanditse. Wowe urahita wandikamo ngo www.edx.org. Ku hantu byanditse niko ugomba kubyandika. Hanyuma nurangiza urasuzuma neza niba aka kantu kavivuye uhita ukavivura. Nurangiza aharimo 48 hareke uhite ukanda save. Urabona ko utari hari ikintu cyo gufungura. Urabona ko na netiwaka niba ngiye gufungura konegisiyo kandi fungure. Niba tukanda konegitingi. Urabona ko ibara ryatangiye kubara. Utegereza bibe konegitedi. Urabona ko tayari byabaye konegitedi. Iyo irihuta cyane kurenza za 5 plus. Sibyo ko nayo nzabereka ukundi kuntu wayikoresha ikajya yihuta cyane. Ubu noneho ngiye kujya kuri YouTube ndebe koko niba biri gukunda, niba interineti nayibona neza. Nayitonzeho gatoya. Nayitonzeho gatoya. Nongeye kujya kuri YouTube ndebe icyo ukora ni ugukora sabusikarayibu nawe ukajya ubona utuntu tw'ubwenge. Njye kuri YouTube hanyuma ndebe niba koko birakunda. Tegereza buhe icyo usabwa gukora ni ugukora sabusikarayibu, layike, sheya, ubundi ujya kugura meruka bubirete ukajya ukoresha interineti y'ubuntu. Mbibutsa ko ikora kuri Eyateri ariko nzabashakira n'uburyo wayikoresha kuri MTN. Barategereza cyane yutubizemo turebe neza niba biri gukunda. Nta
Ihangane gatoya. Sorry gatoya. Na kaza kavutse. Ihangane gatoya.